Karame. Karame. Umva. Eh. Ndagira ngo nyine bumpereze ibikapu byanjye. Ndashaka kuzuza ibyangombwa kuri douane, ndashaka kwihuta cyane. Tuze, madame. Shoferi, uwo mudamu waje usinze inzira yose, abantu b'injiji, uramushaka icyo mudamu? Mureke. Reka, nawe agomba kugera ku mupaka nakuzuza ibyangombwa neza, urumva? Abagore Bana, tuhageze. Abagore ni injiji, ni abantu bantakijye. Noneho bigeze ku bagore, noneho birusange bihumira ku mirari. Ndebera umuntu muzima koko. Shofe, shofe. Karame, mama. Nta porte-monnaie yanjye ntoreye. Eh? Ngaho munsi, ngaho munsi iyo niba ngaho gutya aho wari wicaye neza. Ariko se cyangwa urebe mu bikapu byawe. Naho nyumvira none ibyo ndakubwiraga. Reba munsi y'intebe. Ngo yataye ikofi y'amafaranga. Urimo kwihuta, madame. Niyo mpamvu mvuga ngo abagore ntibakabaha imirimo ikomeye yo kugira ngo Mbona urimo kwihuta, basi nyishyura, basi witaye. Mushingano. Eh? Wewe aho wari wicaye ntayo wamboneye. Ngewe nshinzwe kukubikira ikotomani yawe, madamu, eh? Ko yakubazaga, ariko nyumvira uburyo uri kumusura. We, ndagenda tu. Gutyo gutyo. Ntarabye ntayo. Mpereze ibyanjye nigendera. Ahubwo ikofi yanjye nanjye ko nyibuze? Ngo ikofi yanjye iri hehera? Ewe. Ah, ndayitoye, ndayitoye. Yanjye, ikofi yanjye zana de yanjye. Iyawe je ndayijejwe. Eh? Ndayijejwe jewe, je ntoye iyiwanje. Ah. Ikofi yanjye kandi bashobora kuba bayitwariye muri gare. Babibonye, ntuzongere kuvuga hano utugambo twinshi cyane. Uvuze ko ngo umugore bazahura bari inyuma, ngo ni indangare. Ubu indangare ninde? Umugabo atari n'umugore w'umunyamuhumuro kibirengeye kizima agatakaza ibintu. Mama data, ndishimye yawe urayibonye. Agira nshuti yawe. Nari na se. Urakoze, kandi wihangane, nagutinye. Nta kibazo, mama we. Neye myumviro ryo gihindura ufite ku bagore, imyumviro ufite ku bagore ryo gihindura.